Juda yari umwigishwa nk'abandi, Yesu abanyamuri inyuma tuzi gukora ngwino ngo akazi, amuha urugo rw'imihango abigishwa, amugira akoramo nawe w'abigishwa. Yesu atubuye imigati, Juda murira mu mibare, Yesu atubuye amafi, Juda murira mu mibare, warebye no kumuvungukira, Juda murira mu mibare, akomeza kumurira mu mibare. Yuda arebye Yesu abona n'imari ifite abakiriya, abona abayuda n'abafarisayo barayishaka, bati duhiye borodisi. Yuda twari twarayibuze, yidupangire duhiye mari, turakwinginze Yuda. Yuda arebye koko uwo mushinga asanga uzunguka, tekereje amateka ya Yesu abona azavamo ikintu, aravuga ati n'ubundi bamufatiye ku musozi mbibona, bagiye kumuta mu manga baca mu myanya y'intoki, ati nzajya mubereka, bamubita inoti zishyushye zikubita umufuka, nibajya kumufata bacike niba mumbaza, bakome niyabacitse mureba he mwanjije imwe, apanga uwo mushinga Yuda afata ya mbere. Yuda agira ngo ibya Yesu bapfa kubita mfuna gutyo gusa, bimuvira mu mwaku wo kwimanika, bimuvira mu mwaku wo kwiyahura. Gukizwa nabi bitera umwaku. Oh,
Yeah.
barabipinga ngo nibyo ubuginga barabipinga
ngigifuni cyabisya barabipirata none biteye imana yacu kuzagukora biteye imana kuzagukora gukizwa nabi bitera umwaku gukizwa nabi bitera umuruho gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri yemwe bene data uze dukizwe neza yemwe bene data uze dukizwe neza Juda yari umwigishwa nk'abandi yasabanya muri nyuma tuzi gukora ngo inongo w'akazi amuhora urugo rw'imiyango abigishwa amugira akoramo nawe ure w'abigishwa Yesu atubuye imigati Juda murira mu mibare Yesu atubuye amafi Juda murira mu mibare warebye no kumuvungukira Juda murira mu mibare akomeza kumurira mu mibare Juda Juda arebye Yesu abona n'imari ifite abakiriya abona abayuda n'abafarisayo barayishaka bati duhe iyo boro disi Juda twari twarayibuze nidupangire duhe iyo mari turakwinginze Juda Juda arebye koko uwo mushinga asanga uzunguka tekereje amateka ya Yesu abona azavamo ikintu aravuga ati n'ubundi bamufatiye ku musozi mbibona bagiye kumuta mu manga baca mu myanya y'intoki ati nzajya mubereka bankubita inoti zishyushye zikubita umufuka nibajya kumufata abacike niba mumbaza bakome niyabacitse mureba he mwanjije imwe apanga uwo mushinga Yuda afata ya mbere Yuda agira ngo ibya Yesu bapfa kubita mfuna gutyo gusa bimuviramo umwaku wo kwimanika bimuviramo umwaku wo kwiyahura gukizwa nabi bitera umwaku gukizwa nabi bitera umuruho gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri yemwe bene data uze dukizwe neza bajya bababesha ngo ibibazo n'indwara bikurwaho n'umweko n'imigi n'icyubagiro n'inzaratsi abandi bakababesha bakababesha ngo ibibazo n'indwara n'akarande bikurwaho n'amazi n'amavuta n'imicanga byo muri Isirayeli no ku nyanja itukura bakavuga ngo amazi yawumanuwe na Elisa arawumanura amazi yo ku iriba ry'ikibeho n'ahandi arebaho bakayavomera ku majerekani ngo nituyagure bene abo barababesha barapfuta imbaraga z'imana nimureke mbarangire inzira nyakuri by'ukuri iva kuri kristo umuyoboro w'ukuri ugiye mu gakiza neza akazibukira ikibi cyamara kumuryohera akinjiza mu mutwe ndetse n'amaguru akaba muri Yesu neza mukawera akicara muri we hagasengera bayari wenda uwo muntu wagumanye na Yesu imivumo bamuvumye ibitutsi bamututse ngo pu nguzatagangara nguzarindagira nguzazazengera nguzahobagira ngo nacyo uzimarira wakagutuka ngo nuzikamirana ya nyakabwana warakabigutuka n'ubundi ubwayo nikamwa bakagutuka bakagutokoza bakakuvumira kugahera bagafata ku ibere ry'iburyo ngo ibivumi ijye musinya bagahena bagakora ku myenda ngo ibivumi ijye mu kashe iyo bikugezeho warabanye na Yesu baba bakoze iby'ubusa bimera nko kotsa wotameloni ndakurahiye nko gusingirira amatoke ndakurahiye gukizwa nabi bitera umuruho gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri yemwe bene
data uze dukizwe neza atwagira imana yacu amashimeshi cyane yatanze impano hallelujah hallelujah hallelujah